reka aka kanya dutumire umuyobozi wacu wa karere ka Gisagara ari nawe mushyitsi mukuru uyu munsi kugira ngo nabatugezeho ubutumwa yatugeneye uyu munsi. Murakoze. Nyakubahwa umuyobozi w'akarere wungirije mu karere ka Rutsiro na Bwana ba nyakubahwa bayobozi mwaturutse mu nzego zitandukanye mu gihugu cyacu, nyakubahwa umuyobozi w'ingabo muri Gisagara, Huye na Nyamagabe, Brigade CO, bayobozi b'inzego z'umutekano police, immigration, RIB n'abandi turi kumwe hano, banyakubahwa muhagarariye inama njyanama, bahagarariye inama y'igihugu y'abagore, bahagarariye urubyiruko ku rwego rw'igihugu, nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mamba, nyakubahwa umuyobozi wa Ibuka, baturage mwese, nshuti bavandimwe, abacitse ku icumu by'umwihariko abarokokeye hano mu cyahoze ari komine Muyaga, ndagira ngo ntangire mbakomeza mukomere kandi mwihangane, by'umwihariko umuryango ufite abawo tugiye gushyingura uyu munsi n'abashyinguye hano. Twongeye guhura hano ku nshuro ya 30 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni umubabaro mwinshi ukomeye. Imyaka 30 irashize ariko ukurikije amateka uko akomeza tuyumva, ubuhamya imyaka 30 ni mike cyane twibuka abacu kuko bahora ku mutima. Turihanganisha by'umwihariko tunashimira Twagira Yesu Isaie wabashije gutanga ubuhamya nyuma y'umuryango we wose nk'uko mwabyumvise. Twihanganisha nanone na Twagira Yesu Etienne wabonye abe biranababaje ku myaka 30 abantu batarashyingurwa bose nk'uko abacitse ku icumu babisaba. Ubundi ni no kugaragara nyine ko harimo abatarakira, bakwiye kugaragaza aho iyo mibiri iri tugashyingura. Iyo bikomeje gutyo nabo ubwabo bariteza ibibazo, ubuzima bwabo bukomeza busubira inyuma kuko ntabwo wakomeza ugendera ku muntu wahishe uzi ko agomba gushyingurwa kumva ko byaguha amahoro, uwo muntu aragukurikirana byanze bikunze. Turabagira inama rero, ntabwo ari mu nyungu z'abacitse ku icumu gusa, ahubwo ni mu nyungu z'uwo muntu umubitse uzayo mateka, kuko arebye nabi byamukurikirana n'urubyaro rwe ni bibi cyane, ni bibi, ni amahano wakoze ariko none ukemera ukanga kuyahagarika ugakomeza ukabana nayo. Birasaba rero ko tubagira inama mu nyungu zabo, kenshi ntimukabasabe n'imbabazi ahubwo mubagira inama ni inyungu zanyu ku muntu wese ufite amakuru yaho imibiri iri, kubwira gushyiraho ikimenyetso ushaka ntuzabivuga uzandi ushyiraho agapapuro ntawe uzagukurikirana ariko tubashyingura. So naho kubasaba imbabazi ibyo ntacyo nta n'icyo bivuze, ahubwo nibirengere nabo ubwabo abafite ayo makuru abahazi. Abacitse ku icumu rero umubabaro bagize inzira z'inzitane mwanyuzemo kugira ngo murokoke ni intimba ikomeye buri wese arayumva, nubwo nta wayifiringa nk'uko n'inzira mwanyuzemo ko ribaruwa riraye. Ariko nanone turabashimira imbaraga mwungutse kugira ngo mukomere, umuntu umuryango agasigara wenyine akabaho gakomeza umutima nk'uwo twabonanye Isaie n'abandi tubona, ni ikintu gikomeye cyane dukwiye kubashimira
kuko ni umurage mwiza ni nkuko nyakwa president Repubulika yabivuze ni kado mwahaye igihugu cyane kwihangana gukomera no kubabarira kuko ntago bishobora abantu benshi baje abanyamahanga bo nta nuwabishobora henshi twumva Sudan wakwiciye uramuherekeza handi baramuguherekeza imyaka igashira ari 120 nawe waguhiga ikaba gatebe gatoke ku Rwanda abacitse ku icumu nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwahisemo umutima udasanzwe no gusaba abacitse ku icumu gutanga ibigaragara nk'ibidashoboka ku mwana w'umuntu ariko barabishoboye niyo mpamvu tubashimira dusaba n'abanyarwanda bandi twese muri rusange kuba hafi abacitse ku icumu no kubafasha muri urwo rugendo ntabwo jenoside ari intambara jenoside ntabwo ushobora kuyibara ngo yumve imiryango yarazimye abagore n'abana barishwe n'abapfobya by'umwihariko urubyiruko turi hano abatarayimenye abari munsi y'imyaka ubaze 35 kumanuka gisagara dufite 70%. N'icyizere gihari ko tutakomeza guheranwa n'agahinda ka jenoside ahubwo tugiye gufata indi myaka yo kubaka umunyarwanda uzavuga ngo ntibizongera kubaho ukundi. Nyuma yo kurokoka rero bigoranye abacitse ku icumu mwafashe inshingano zikomeye zo kubabarira kuganza ikibi no guhesha agaciro abagiye harimo gushyingura harimo no gukomeza imico yo kwihangana mukabaho ntabwo benshi babishobora niyo mpamvu tubashimira cyane kuri ubutwari rero butagirwa na benshi bwo kubaho nyuma y'ibikomere ukongeraho imbabazi zibarirwa ku rwego ruhanitse bamwe bagereranya n'imbabazi z'Imana gusa kubabarirwa kumaze habawe kubabarirwa kwiciye ni umusingi w'igihugu udashobora kuzima udakwiye no kwibagirana kuba ari we wese wabyifuza ubwo rero ntitwabona uko tubivuga ntitwabona uko tubashimira ntitwabona amagambo tubakomezamo biragoye kubona ibyo tuvuga muri nyuma y'ubuhamya nyuma y'imiryango yazimye nyuma byinshi intimba abantu banyuzemo gusa twaje hano kubibuka twaje kubaha icyubahiro twaje kubunamira twaje kubereka ko u Rwanda rwaganje ikibi mu gihugu gakondo y'abasokuruza abanyarwanda bose abaje hano by'umwihariko turabashimiye cyane kuko nubwo twafashe mikoro turi bake buri wese afite icyo arimo kuvuga afite disikuru ashobora guha umuryango n'igihugu muri rusange abana bato bashobora kwibaza icyo babahoye benshi barabibaza ariko nta gisubizo gihari ntabwo wabona igisubizo cyo kwica abandi bana ntabwo wabona igisubizo cyo kwica abakecuru kwica abagore ntabwo gishoboka nta gihari ni ubugwari ni ubugome bwateguwe na leta yariho icyo gihe ni amahano igihugu cyacu cyagwiririwe kuko banabishe nabi twaje nanone gushimangira ko jenoside itazongera kubaho ukundi buri wese ahumure ko ntabwo bishoboka ntabwo bishobora kuzongera twubake u Rwanda twubake ejo hazaza twubake generasiyo zikomeye zizira ikibi nk'icyo twabonye twaje rero dushimira abaje mwese hano kongera kubaka Mamba icyari komine Muyaga guhumuriza imiryango yarokotse muhumure kandi mukomeze mwibuke mwiyubaka iyo tugiye mu mateka y'u Rwanda nk'uko twabibabwiye jenoside ntabwo ari inyarwanda ni ikinyamahanga niyo mpamvu n'umuzi wayo wakoreshejwe watangiranye n'abanyamahanga batangije abanyarwanda abakoroni b'icyo gihe
kuko bari bafite mission ya yo gutanya abantu ariko ubundi urebye bahageze u Rwanda rumaze imyaka 83 ruriho ubuyobozi busimburana tugire turwane intambara zo kwagura igihugu ubwo ndavuga abasokuruza ba kera nta kiza nk'iki kigeze kibaho nta mwana nta mugore wigeze wicwa mu gihugu ubundi cyaraziraga naho bageraga niyo babaganyamahanga bafataga abana bakabinjiza mu gihugu bigeraho bafata n'icyemezo cy'uko nta n'inyamaswa yaguhungiyeho yicwa biri mu mico y'abanyarwanda ibi rero niyo mpamvu nababwiraga nti ntabwo ari ibinyarwanda ni imico y'ibinyamahanga ni imico abantu bari barataye ariko babyigishijwe imyaka irenga 30 bagerageza 59 abatutsi mugende baratwikirwa 63 73 94 kwa rukurangiza ariko nanone umuzungu ageze mu Rwanda harashize imyaka 100 abanyamahanga aya mateka ni byiza kuyasubiramo kuko hari abantu tugarukira hafi hano kumva u Rwanda n'abanyarwanda ruko twabaye ubugome ni ibintu bitaraho ngaho bitari iby'abanyarwanda ntabwo ari imico si ya gitwari si ya kigabo uwishe ni uburwari butabaho mu Rwanda wahemutse ibyo byose ariko nanone nk'uko natangiye mbibabwira nuko ikibi ntigishobora kuganza mu gihugu cya gakondo yaremanywe ubupfura ubugwaneza ishyaka n'ubutwari u Rwanda rwamaze imyaka myinshi nk'uko nabivuze araba dacogora nuko gukomera kwacu ku icumu naho bibivoma babivomye hafi kwa sindi kubwao kwa Habyarimana kwa Kayibanda kwa Mbonye umutwa nta mbaraga wabona biva kure cyane kuko bo byari ibyo nyine biranga abanyarwanda bagezeho biyita bene imana aribo bene umugisha bivuze ngo nta kibi cyari biyaturiragaho icyo gihe igihugu kitisukirwaga ariko nababwira ko mu bahemutse bateshe agaciro n'umunyarwanda muri rusange kuko bafasha abanyarwanda babicisha impunzi ubundi impunzi ni umuntu waguhungiyeho ufite intege nke kuza rero ukicwa n'umuntu uri aho byarateguwe nabyo sina akarere ka Gisagara mu mirenge 13-17 ikora ku mupaka w'u Burundi ariko nababwira ko twari dufite inkambi z'impunzi z'abahutu baturutse hakurya iriya 13 hafi ya buri murenge hano muyaga yonyine yarimo inkambi 2 niba atari 3 kugera muduha nyeranzi cya muganze 2-3 zishe cyane muganza mugombwa hajya mu kigembe mu kindo zari nyinshi cyane hafi umupaka wose ubundi ntibibaho mu mabwiriza mpuzamahanga gushyira impunzi ku mupaka w'igihugu cya zavuyemo ariko leta yabikoze ibizi ibishaka n'ikirimo gutegura ntibyumvikana ko umuntu wa komine muyaga habura abantu benshi barokoka impamvu ni iyo ngiyo ko hari deployment ku mipaka yose nk'aho imipaka yari ifunze so twarutwaga abanyemamba barutwaga n'abatuye ahubwo za Muhanga hagati mu gihugu ntacyo byatumariye kuba hari abarokoka hano amoko yaje ibi ndabivuga ko hari n'urubyiruko amoko ubundi byari ibyiciro by'imibereho y'abanyarwanda urwego buri muntu yabaga agezeho ubututsi ntabwo byari abwoko byari imibereho y'abantu byari ibyiciro by'imibereho y'abanyarwanda aho babaga bageze gufata abatutsi ngo ni mugende 59 niho icyo gihe byari nko gufata abakiruka birukana n'abayobozi bafite bari bazi igihugu imyaka 80 icyo gihe hasigara mbarwa nabo bakomeza batotera uko niko byateguwe kwirukana abantu bubatse igihugu imyaka 80 nabyo ntibyaje gutyo abo bashyizeho icyo gihe ntacyo bari bafite uretse complexe yo kwica umututsi no kumuhiga
wagira ngo misiyo kwa ruguhiga abantu ibi nuko bimenya ni nkuko wafata uyu munsi PSF muri cyo gihe urwanda umututsi no yari umutunzi w'inka inka iyo yari amafaranga y'icyo gihe nicyo cyari ubukungu bugaragara gufata rengo bica abatutsi babahiga babirukane mu gihugu nuko wafata uyu munsi ukirukana abantu bafite ubushobozi mu gihugu bose ugashyiraho banyamuza vuba icyo gihe abagiye urebye n'ubuyobozi mureba uburyo bari bari ku mipaka ubaze mbonye umutwa komoka mu Gisaka Igisaka cyinjiye mu gihugu cy'u Rwanda urwanda rwaguka mu gihumbi 1850 Rwanda rwari rumaze imyaka 170 irenga ruriho uwo ni utangiye kuyobora u Rwanda hiyongeraho nyuma ye hagiyeho Kayibanda Kayibanda akomoka mu kwijwi ijwi hafashwe ejo bundi na Rwabugiri umwami ubanziriza babiri ba nyuma ejo bundi hashize imyaka 180 na Kayibanda yavukaga mu gisekuru cyometse ku Rwanda icyo gihe mu gihe 1844 abasekuru we benshi baramwumva witwaga Rwebanyigo nta Rwanda yari afite nkuko mbabwira ati gutegura jenoside ntabwo ari ibinyarwanda ni imico itabaho mu maraso y'abanyarwanda noneho ukageraho ukica abana ukica abagore bitabagaho mu myaka yose yamaze igihugu cyacu abari hano ni ukuvuga ngo abo si imico y'u Rwanda niyo mpamvu mu kubaka dukwiye guhera ntabwo twasubiza ibihe inyuma ariko dukwiye kuvuga ngo dukore iki ni ukwibuka abacu kwibuka akarengane bagize tukaba badaheranwa kugira ngo tutazagira umurage wo kuragabana umubabaro ntacyo bahindura ku byabaye icyo numva ari cyo nabifuriza abantu bose ariko birareba buri munyarwanda kuko n'uwahemutse n'ufite umuryango wahemutse nawe akwiye guhagararira aho ngaho akavuga ngo ntibizongera kubaho ukundi twameze uko twumvise uko byateguwe kuva rero itandukanye n'uko nabivuze amagerageza yarabaye 94 kwari ubusozo mbere y'uko u Rwanda rubohorwa rwari rwarageze abayobozi bashyize imbere ingengabitekerezo gusa no kurimbura abatutsi kuko jenoside ni ikintu nk'uko twabivuze gitandukanye n'intambara iyo ari yose kuko gitegurwa muri etape icumi ntabwo ari ikintu wazinduka kugaragaza identification y'abo bantu guhuza abazabica ukabaha amazina interahamwe mpuzamugambi kubita amazina y'inyamaswa nabyo bigatinda kandi ubizi kubeshya gukomeza kugera kurangiza ijambo ryo kuvuga ngo tubarangize ntihazasigare n'uwo kubara inkuru iyo niko jenoside imera ariko nanone isozwa no kuyihakana denial abahakana nabyo jenoside yakorewe abatutsi nabyo biri muri etape zayo kandi igihugu cyari kibyiteguye ko bizabaho niyo mpamvu umuntu ahagarara ati natwe twarapfuye twaragize ariko niyo wapfa ntabwo ari jenoside niyo wagwa mu ntambara ntabwo ari ikibazo cya jenoside ntabwo ari umupango wari umaze igihe kinini ibyo abaturage bagomba kubyumva bakabimenya kugira ngo hatazagira ubashuka muri social media n'ahandi ati mucire birarura biratandukanye uko ibyo bavuga byose Gisagara twahuye n'ibibazo bikomeye cyane uhereye kuri sindikubwa washoje ukagera 59 gitera muri 59 ashinga ishyaka yari yarirukanywe muri seminari kubera imyitwarire mibi bivuze ngo igihugu bakiragaga ibintu bitagira umuco nyine kubera ko ibizagomba gusozwa muri jenoside byari bitagira umuco jenoside yagomba gukorwa n'abadafite n'agaciro nimwe bakayisoza bayobowe n'abari bayoboye igihugu icyo gihe nta nubwo ari igitangaza kuba jenoside
sindi ku bwawe ari mu baje bakaba president icyo gihe kuko bari barabanye na gitera bazi ari amategeko 10 y'abahutu barinjiriye save paruwasi ya mbere abazungu bari barabatraininze ku buryo budasanzwe bivuze ngo kugira bayoboye kugira muri gisagara abantu benshi yurebye uretse bari abayoboye igihugu hereye kuri sindi ku bwawe kareba Joseph Habyarimana Gitera kareba Ndindirimana kareba Pauline Nyiramasuhuko komoka mu murenge wa Ndora ukareba Lieutenant Colonel Ntezi rya Air Force murenge wa Mugombwa kareba Mukarurangwa Bernadette murenge wa Ndora Habimana Kantano hano Imbogo hafi yanyu Karimanzira Kariste Hakuri rya Dominique wari sous-préfet kaba sa umukunzi strato abo bose murabumva mu mateka ya genocide mu buryo bukomeye cyane wagira kuba burugumestire ari Kabeza Ndayambaje Kajyambere Canisius Nzamwita Fideli watwikishije commune hano kugira ngo abatutsi bashye kwemera ugahara commune kugira ngo abantu barimbuke so imico ni iyihe ni iki wakumva aho ngaho ubugwari bukomeye ni ukubagaya mu buryo budasanzwe kubavuga rero so ni fact z'ibyabayeho nibyo bakoze ni ukubyamagana ni ukubaha amakuru abakiri bato kugira ngo bamenye ko byabayeho kandi byari bi byari coordinated genocide yari iyobowe mu buryo budasanzwe kugira ngo bamareho abantu kugeraho n'umurwayi bajyaga kumushaka mu bitaro kugeraho n'ufite ubumuga bamushaka kugeraho n'utabona bamwica cyo ni cyo gisobanuro cya genocide ndagira ngo rero nkomeze abarokotse mukomeze mwihangana amateka ya genocide ntabwo agira kibara by'umwihariko hano mu murenge wa Mamba nsubiye inyuma gato genocide ikorwa muri uyu murenge yashyizwe mu bikorwa ku bufatanye n'abahoze ari burugumestire Nzamwita Fidel kuko yashishikariza abahirwaga guhungira hano yari tekinike nayo gufata umuntu uturutse mu ishyembe akaza aje kuri komine asize umupaka iyo nayo yari tekinike nyine nk'uko mu byumba ariko byarangiye bose babatwikiye hano harokotse mbarwa nk'uko yabivugaga ubu rero tugeze mu gihe imyaka 30 ishize nk'uko twabivuze ni mike ku wibukuwe kwibuka akababaro intimba bacitse ku icumu mwagize ni myinshi nanone mu kubaka generasiyo kuko ni igisekuru cy'u Rwanda biradusaba rero kwibuka twiyubaka twubaka u Rwanda Rwanda ruvuga ngo ntibizongera kubaho ukundi u Rwanda ni umukoro buri wese afite wo kubaka abana kubabwiza ukuri no gukomeza dushimira umurenge wa Mamba ko bateguye abana nibo tuzaha umurage wo kuvuga ngo ntibizongera kandi tuzahora tunamira izi nzirakarengane kuko zazize karengane zazize uko zavutse ababyeyi by'umwihariko tugomba kwirinda tutazaba akaba mugabo waraza abana urubanza rwa munani tugomba kugira igihe cyo kwiyubaka mu yindi myaka 30 ikurikira n'indi zabaho abahora n'ingengabitekerezo bo ibyabo navuga ko basa na ya mpehe irota yarose nabi bucya ijya guhiga ingwe ubundi kibi baca umugani mu Kinyarwanda ngo umugezi w'isururu isiba ikibi cyose wagihembera kirangirira kuri we gishobora kumara igihe ariko rero ntikiramba turasaba rero abaturage gukomeza kurwanya uwo ari we wese upfobya genocide yakorewe abatutsi kugira ngo nawe bizanamufashe atazagira umurage mubi atazasoza nabi ariko guhemuka byo ntibazabishobora kuko kurokoka ku gihugu cyacu kurokoka kwabacitse ku icumu
ntabwo ari impamvu zabo ukomeza we n'uguhanyanyaza ariko ntabyo azageraho niyo mpamvu dushimira ingabo zari za FPR Inkotanyi ubundi y'abantu bivuga y'abantu batanga ubuhamya bakeka ko nazo zitapfaga ko ari ukwiyahura ubishirira mu nazo zahuye n'ibibazo n'ubwo zitavuganye turazishimira cyane rero ariko bwari ubutwari budasanzwe wajyaga kurokora umuntu barimo gukurasa bamwe bakahagwa abandi bakabarokora turashimira rero nyakubahwa perezida wa repubulika turashimira ingabo zari za FPR Inkotanyi u Rwanda gikwiye kuba n'igihango dukwiye kugirana na FPR kuvuga ngo aba bantu izi mbabazi uru rugendo rudasanzwe iki giti cyashibutse muri ubu buryo dukwiye kukirinda twese kandi tukavuga ngo duha agaciro abacu twese tuvuge ngo ntibizongere ariko none n'uzavuka n'uzabaho azakomeza bunamire izi nzirakarengane ndakomeza rero mbihanganisha abacutse ku icumu mukomere abanyemamba mukomeze muganze ikibi mukomeze muharure inzira z'ibyiza sinasoza ntasabye abacutse ku icumu batuye ahandi ariko n'abataracitse ku icumu kuza tukubaka mamba aya makomine ya Gisagara twagize ibyago bikomeye kuko hari abapfuye ariko nabake basigaye bagiye batatana hirya no hino bituma utu tugari iyi mirenge hari impano zibura mu kwiyubaka akenshi umuntu wari ukomeye uwakurutaga niyo wamwica azakomeza kurute n'ubuvivi bwe burakuruta hari n'abantu bajya mu bibi bakagira ngo ni ibintu biraho abo rero turabasaba kudatinya mukagaruka ku misozi yanyu kugira ngo mutazima mwararokotse ko kutazimya umuryango ntago ari ukurokoka gusa ariko no kuhahunga abari bahaturiye bakabura n'umwe ntabwo ari byo mugaruke izo mpano abo mwari mutunze mwongere mubatunge kuko baracyafite ibibazo ntacyo bungutse tongere tugarure u Rwanda tugarure isura tugarure abantu turebe uburyo dufatanye ibyo bakoraga mugaruke mubikore nta bundi buryo nta kundi kwiyubaka nta kundi gukomera nubwo bwoba bugashira n'abasigaye ntabwo ari benshi dufite abatazi jenoside bari hejuru ya 70 nk'uko nabivugaga n'urubyiruko 20 bayizi bayigizemo uruhare n'abandi batayigizemo uruhare bahari ntabwo ari cyo twatindaho cyane ahubwo kubaka u Rwanda turarwubaka muri ubwo buryo bwo kudasibanganya amateka bwo kudasibama imisozi ahubwo tugashyiramo imbaraga bakajya bibukwa kuri ya misozi bari batuyeho bikaba ku mudugudu bikaba mu kagari bikaba hafi aho ababazi ni nabo bana bibuka neza kurusha aho dutuye hirya no hino birafasha ariko bizanafasha no kubona amakuru tutabona tugiye kuri ya masambu hari byinshi bizagenda bimenyekana ariko nanone tukajyayo tugiye mu budaheranwa tugiye kubaka u Rwanda n'abanyarwanda bahari tugiye kuvuga ngo ntibizongere kandi ntibazazime hari abarokotse turibuka turunamira nanone imiryango yazimye ariko igihugu kiriho kugira ngo dukomeze n'abandi babazi mukomeze mwandika amazina yabo kugira ngo nabo tujye tubibuka by'umwihariko mu gihe nk'iki ndagira ngo rero mbashimire mwese mwaje tubashimire gukomeza kwiyubaka no kubashimira ko nta n'ingengabitekerezo yabonetse hari umwe twumvise nawe ngiye kubashimira kandi hari umwe wabaye hano n'umwe nyine nabaza ntabwo ari muke kubera ingengabitekerezo ni ikintu kigenda ariko mu karere ka Gisagara by'umwihariko turishimira ko hari intambwe imaze guterwa twabonaga benshi cyane 18 ariko kuba twaragize kese 2 gusa nabyo ni ikintu twakwishimira muri iyi minsi 100 turimo yose dukomeze rero kwibuka twiyubaka murakoze cyane.